Tugende hano wenda kuzura umuhezi. Stop! Afana, njye inyuma yanjye uri muremure ntabwo ndi kureba imbere. Uri kubyumva? Afana, urabibonye ko abantu bagufi basinda vuba. Basinda nabi. Durahise asinda kubera ko igifu cye gituranye n'ubwonko. Ni ukuvuga ko atabasha gutekereza neza. Kandi cya gihe tunywa urwagwa ntabwo yasinze mbere. Ubundi ngo ujye imbere ugahambirwa. Noneho uwarunyweye wowe nawe. None se oya. Warunyweye wowe nawe. Afana, wari wagiye kurongo nawe uri indaya mbi. Mva garuka hano, garuka hano, garuka hano, garuka hano. Ngwino. Garuka niko afande avuga. Urwo rwarwo uri kuvuga mwarunywereye ko nabyibuka. Afande wari wagiye gushaka indaya kandi wowe nawe uri indaya mbi. Indaya n'isuka vuno umuheto mwabishingwa. We asama nkwereke. Mujye imbere dukore akazi mwabishingwa. Asama nipfundura inzoga. Ako afande ushaka kumukura amenyo. Ari gukubita, ari gukubita. Ndakubwiza ukuri. Asama asama kavuna umuheto. Nabonye ko bitari gukunda, afite amenyo yoroshye neza neza nk'imiteja. Nabibonye afande Myasi afite mu bwonko bita siresirisiology. Hanze nkwere. Wabibonye rata. Njya mu kazi, njya mu kazi. Oya. Ngaho imbere, ngaho imbere. Woroshye. Wumva urufunguzo rwanjye rurihe? Muze hano mwabasozi. Afande kutaza. Urufunguzo. Uretse afande. Afande, narabibonye uri igicucu mu bicucu. Umva afande. Agafunguzo karihe? Umva wowe. So nagahaye. Akarekare. Ngiye mfite imbunda n'icupa ryanjye. Ubona nanjye mbaza. Ariko singaka. Nindu nizaye icupa muri mwese. Icupa naryo ngo. Naryo ngo wowe wahita afande nakubonye wowe. Unywa nk'ikintu. Mujye mwubaha afande wa. Ngenzi ubwenge. Ndaburaye. Afande n'igisambo waramubonye asigaye anywa inzoga wenyine ugahambirwa. Uranayimenye. None itameneka. Itameneka. Inzoga amennye umva. Inzoga umennye turajya ku kabaro yishyure ntabwo ngena. Kira. Ubwenge. Afande ahise anyibutsa igisasu baturasiye mu ntuza muri mu ntuza hariya ku kabari. Oya, ku kabari k'urwagwa kakandi twariremo akabenzi k'inusu. Kwa mubiri. Baranaduhenze nta n'igitunguru badukatiye mwana. Tujye mu kazi tugende. Uyu ni utaye magazine. Ninki. Yewe kandi irimo amasasu atatu n'izina ry'Imana. Afande mukuru bimenye ko nayataye yahitanye. Afande mukuru n'indunduta. Afande uramubise bitari cya gihe njya kurwana mu kabari. Umeze urutwa rumeze nk'urw'imashini y'amashini gani. Urumva? Afande, afande. Ufite ururwa rumeze nk'urw'imbunda y'amashini gani. Muhungu wa. Sawa, sawa nawe warabibonye. Sawa. Kandi ahora arwaye mu bwonko. Utagenda atambitse amaguru neza neza nk'intumbi. Nyuma hano. Iyo tujya ku murongo. Ndi kubumva. Ku kabari se? Mbutagaruka garuka. Aho hantu muri kujya ngo hari abantu bari kurwana. Twigendera ntabwo nshaka ibintu by'intambara uno munsi. Bari kurwana. Bari kurwana. Reka twigendere. Ntabwo muri mudogo. Reka twigendere. Ntabwo narwana najya gukingira. Ngiye nahita nabarasa. Hariya ntabwo turi nabarasa. Tunyura hariya hari abari kurwana. Ntabwo wabyumvishe. Baramamagaye ngo barimo. Nigendere musigare. Muva mwamurasi mugaruka hano. Nakubwira ngo barimo bararwana. Muva mwamurasi. Muri abantu bari hano ni ibisore urumva. Bahita batwica. Fata tuba tugendera. Tujya gushaka kandi kabari gafunguye. Kageze gate. Kafunguye. Nujya kwa barimo ideni umurimo 300. Akuzi ko ari byo. Tujye kwa muganga. Okay. Umva nibyo. Umva se. Ako mwandinzo mwoka hambamo. Afande waguye. Umva. Ngwino hano. Ngwino hano. Ngwino hano. Afande, narakubwiye. Mu bicucu uri ibicucu, mu muguri imbwa. Gute mbesire. No basirikare uri umwafande mwiza. Haguruka uri kugwirira mwiza sha. Haguruka tugende wabishingwa. Bahungu banjye. Wabishingwa. Nimukabura amazi. Uri afande w'ingegera isifi. Mani muze tujye mu kazi. Tugende tujye kureba icupa kwa Sibomana. Nize tujye. Inzoga yose yayimaze. Ashika umutwe wambura uburuva. Umva se. Afande. Umva. Uzirugane kapujodora afite ikibazo muri testation de marashi. Aha, nabumvishe ikintu mwavuga. Kumvirishije. Uretse wumve. Ahubwo mbuta n'ufite ikibazo muri ambutiyaje azagura iyindi. Muze tugende ku kabari. Genda wafunguye. Gacika umutwe wabishingwe. Ntago ari wowe. Uratuka afande ngo ni ibishingwe.